ikaze na none wowe udahwema kudukurikira umunsi ku munsi, kandi ngushimira ko uri uw'ingenzi kuri twe. Nawe ngushimira kandi wamaze gukanda subscribe, kuko ni ingenzi ko hari akazi subscribe, kandi nawe utarayikanda nkwibutse ko gukanda subscribe bikugira akamaro, kuko uko dushyizeho video yacu uhita uyibona akanya. Kandi mwaba mubizi tuba tufite ibyiza byinshi uyu munsi, nkuko benshi mwabyifuje, nkuko benshi mwabidusabye. Uyu munsi tugiye gusobanura inzozi. Ubushakashatsi bwagaragaje ko abantu bose barota. Impamvu harimo abavuga ko batajya barota ni uko baba babyibagiwe, naho umuntu wese ufite ubwonko ararota. Bamwe bavuga ko umuntu arota ibyo yiriwemo nka ya mvugo ngo umutindi arota arya, nyamara siko biri, kuko ushobora kurota umuntu utazi, utigeze ubona bwacya ukamubona. Hari abantu bafite impano yo gukabya inzozi, yarota ibintu bikaba nk'uko yabirose. Ushobora kuba ufite iyo mpano ntubimenye, kuko utajya wita ku nzozi urota, cyangwa se ntunamenye ibisobanuro byazo. Dukurikire maze nawe ubashe kumenya inzozi zawe. Hano tugiye kukubwira bimwe mu bisobanuro by'inzozi abantu bakunze kurota. Reka dutangire dusobanura inzozi muri zimwe mwatwandikiye. Kurota ukora impanuka. Abantu benshi batwandikiye ngo kurota ukora impanuka, ese bisobanura iki? Buriya rero iyo urose ukora impanuka cyane cyane y'imodoka, ibyo bigaragaza ko hari ikintu gishobora kubangamira cyangwa se guhagarika burundu ibikorwa byawe. Si ngombwa rero ko ugira ubwoba guhagarika ingendo ngaho ngo uri gutinya impanuka. Ni ngombwa ahubwo ko usuzuma imishinga yawe ukareba niba nta gishobora kuyibangamira. Nshuti muvandimwe, nshuti yanjye, niba urose ukora impanuka ntukagire ubwoba ngo wendureke usubike n'ingendo wari ufite kugira ngo utazakora impanuka. Ahubwo nicyo gihe ubonye ngo wisuzume urebe niba nta kintu gishobora kubangamira imishinga yawe. Twagiye kurota uri kubyara. Kurota uri kubyara mu ndoto bifite igisobanuro cyiza, bigaragaza ko hari ikintu gishya ushaka gushyira ahagaragara. Si ngombwa ko byanze bikunze bigomba kubyara umwana, bishobora no kuba igikorwa gishya ushaka kubona cyatunganye, cyangwa ijambo rikuri ku mutima ushaka kuzabwira umuntu. Niyo waba warose ubyara ikintu kidafite ishusho nyacyo y'umuntu, cyangwa warose ko utwite, byose bisobanura kimwe. Akenshi kubyara bisobanura ko hari amasezerano yawe ugiye gusohora, ni kimwe no kurota inkoko ituraga imishwi. Kurota ubyara bakubwira ko ni ikintu cyiza, ndetse bisobanura kimwe no kurota inkoko ituraga imishwi. Kurota uzengurutswe n'abantu benshi. Kurota uzengurutswe n'abantu benshi bisobanurwa hakurikijwe ubuzima bwa buri munsi bwa nyiri kurota. Niba watewe ubwoba n'ubwo bwinshi bw'abantu, ugomba gutekereza ku bugwari ugira, haba mu mibanire yawe n'abandi, cyangwa wo gutinya gucibwa urubanza igihe waba ufatiwe mu makosa. Nanone kandi bisobanura ko hari impano ufite ariko utajya ukoresha ngo uzibyaze umusaruro. Aha, kurota uzengurutswe n'abantu benshi, ibi bisobanurwa hakurikije ubuzima bwa buri munsi bwa nyiri kurota. Niba watewe ubwoba
nubwo bwinshi bw'abantu, ugomba gutekereza ku bugwari ugira, haba mu mibanire yawe n'abandi cyangwa bwo gutinya gucibwa urubanza igihe waba ufatiwe mu makosa. Nanone kandi bisobanura ko hari impano ufite ariko utajya ukoresha ngo uzibyaze umusaruro ukaba ukwiye kuzamburwa. Igihe ubashije kwihagararaho muri icyo gikundi, bigaragaza ingano y'ibyishimo uterwa no kugera ku cyo wari wiyemeje. Kurota uzengurutswe n'inyamaswa bigira igisobanuro bitewe n'izo nyamaswa izo ari zo. Iyo ari inka, uba ugiye guhura n'ibibazo byinshi. Iyo ari imbeba, uba ugiye guhura n'inyatsi. Iyo ari incishi n'amasazi, uba ufite ibintu biri kuguhiga bishaka kugirira nabi. Dukomeze. Kurota uvuza induru ntirigende. Abantu benshi bakunda kurota bavuza induru. Abantu benshi bakunda kurota batabaza, ariko nyamara ugasanga urimo uratabaza ariko ntawe uri kukumva. Ibyo byaba bisobanura iki? Kurota uvuza induru ijwi ntirigende gusobanura izi nzozi bisaba kureba ubuzima bwawe mu minsi yashize. Akenshi umuntu akunze kurota ari mu mahina yatabaza ntihagire umuntu. Ugomba kureba niba mu minsi yashize ntaho wahuye n'ikibazo utari ufite ubushobozi bwo gukemura. Hari n'igihe biba byarabaye mu bwana ukongera kubyibuka ukuze. Kurota wikubita hasi uturutse hejuru. Ibyo bishobora gusobanura ko utinya kugira igihombo mu mishinga yawe. Niba warigeze kugira ikibazo, ntihagire uwo kurengera. Izo nzozi zishobora kugaragariza ubwoba bwo kumva ko ntawe ukwitayeho. Nanone bisobanura kugwa no kumanuka hamwe no gutsindwa n'ibigeragezo. Ni kimwe no kurota ugwa mu mwobo. Kurota uva hasi ukazamuka hejuru. Uguruka akenshi bisobanura kwaguka mu buryo bw'umwuka no gukura kw'impano. Kurota wurira igiti cyangwa uzamuka esikariye bisobanura kuzamuka mu ntera. Kurota urupfu, ibyo biba kuri benshi ndetse cyane. Ugasanga umuntu yarose yapfuye, ugasanga agize ubwoba. Nyamara reka twumve icyo abahanga babivugaho. Kurota wapfuye cyangwa ugiye gupfa ntibisobanura ko ugiye gupfa, ahubwo bivuga imihindagurikire y'ibintu cyangwa iherezo ry'ikintu runaka kizatuma habaho itangira ry'ikindi. Urupfu rero rusobanura iherezo ry'igikorwa cyakorwa ko ari igihe cyo guhindura hagakorwa ibindi. Iyo urose undi muntu apfa bisobanura ko uwo muntu arimo gucika intege akaba agiye kugwa. Kurota wambaye ubusa. Kuba wambaye ubusa bisobanura ko ushobora kuba wumva utarinzwe mu mibereho yawe. Ushobora ariko nanone kuba ikimenyetso cyo kwisanzura ku bantu bose ndetse no kwigirira icyizere. Birumvikana ko bishobora kugira igisobanuro cyiza cyangwa kibi, kuko bishobora no kuba kwerekana ko uri biri hanze nta bangu ugira. Nanone kandi bisobanura ko kurota wambaye ubusa. Kuba wambaye ubusa bisobanura ko ushobora kuba wumva utarinzwe mu mibereho yawe. Bishobora ariko nanone kuba ikimenyetso cyo kwisanzura ku bantu bose ndetse no kwigirira icyizere. Birumvikana ko bishobora kugira igisobanuro cyiza cyangwa kibi, kuko bishobora no kwerekana ko uri biri hanze nta banga ugira. Nanone kandi bisobanura ko nta gukiranuka ugira
ko ufite ibintu byinshi bigutandukanya n'Imana. Kurota waruhamye, cyane cyane umuntu urota atyo iyo afite ibibazo bizamugora kubyikuramo. Icyo gihe rero ufite ubwoba bw'uko ushobora kunanirwa n'ako kazi kagutegereje. Nanone bisobanura uzabiranywa n'ibigeragezo, ukarengerwa n'isayo, agahinda gasaza. Kurotera umuntu ari mu mazi yatobamye asa nabi, nabyo bivuga ko hari ibyaha ari kwivurugutamo. Kurota ukuka amenyo yose, ubundi amenyo ni ikimenyetso cy'ubuhangange n'inyota yo gushaka gutunga. Gukuka amenyo mu ndoto ni ubwoba bwo gutinya kuva ku buyobozi bw'ikintu runaka wari ukomeyemo. Kurota ushyikirizwa ubutumwa. Gushyikirizwa ubutumwa utiteguye bishobora kugushimisha, kugutenguha cyangwa kugukomeretsa. Urugero rwa hafi ni urwo gutekereza ibisubizo by'ibizamini, bishobora kandi gusobanura ko hari umuntu uhora wifuza kubona udaherutse. Kurota wabonye amafaranga. Kurota amafaranga bisobanura ko urota amafaranga abafite ubukire mu mutima we, abashaka kuzashyira ahagaragara. Izo nzozi kandi zigaragaza uko uteye, ibyo ukunda n'ubushake bwo kubishyira ahagaragara kugira ngo amenywe. Kurota ubukwe. Kurota ubukwe bigira ibisobanuro byinshi bitewe n'uburyo ubirosemo hamwe n'uwo ubiroteye, ariko akenshi bisobanura urupfu. Iyo urose umuntu w'umugabo yakoze ubukwe yambaye ikanzu y'abageni, biba ari urupfu. Iyo urose abantu basezerana bishobora gusobanura guhinga urugo, cyangwa bigasobanura kubona agakiza cyangwa kongera kwivugurura mu gakiza, bagasubira uko bahagawe cyangwa se uko basezeranye n'Imana. Kurota uri ku igare. Kurota uri ku igare bishobora gusobanura urupfu. Kurota uri mu modoka cyangwa kuri moto bigasobanura kwihuta mu iterambere, cyangwa se bigasobanura urugendo rw'ivugabutumwa. Byose biterwa n'ibyabanje ndetse n'ibyakurikiye muri izo nzozi. Kurota urya bigira ibisobanuro byinshi bitewe n'ibyo warose urya. Iyo warose urya ibintu bikomeye nk'imyumbati n'amateke, cyangwa bishariye nk'umuravumba ugiye guhura n'ikibazo bikakaye. Iyo warose urya cyangwa unywa ibintu byohereye, uba ugiye guhura n'ibintu byiza. Reka mbashimire mwese mwari mudukurikiye. Niba nawe hari icyo ushaka kutubwira, niba hari icyo ushaka ko tuzakubwiraho, tuwandikire muri comment. Muri kumwe nanjye Gishengozi cy'i Maxime, ibyiza byo ni byinshi ndetse ikiganiro nakagaruka. Komeza dukurikire, nkwibutsa ko niba utakanda subscribe kandi kugira ngo ujye ubona ibyiza byinshi. Ciao.